Hello, hello guys. Twongeye kubasuhuza, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe aho muherereye hirya no hino ku mpande enye zitandukanye z'isi. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mu by'ukuri. Yani Sky Love ugarutse cyangwa se aho bibera, kuko hano niho bibera utuntu n'utundi. Tubahaye ikaze kuri uno munsi, twishimiye kongera kubana namwe, tunabashimira uburyo ki mukomeje kutwiyereka. Imana ikomeze kubaha umugisha. Aka kanya tugarutse tuje gukora mayonnaise. Mayonnaise, ibikoresho tugiye gukoresha ni ibi muri kureba: dufite blender, dufite amagi, dufite indimu cyangwa se ufite vinaigre, dufite amavuta, dufite umunyu, akunyu gake. Hano rero twabishyize muri blender, muri kubona niyo tugiye gukoresha kugira ngo dukore iyo mayonnaise yacu. Urabishyiramo hanyuma icyarimwe, hanyuma ukatsa blender yawe igakora akazi kayo. Nta kandi kazi bisaba mu by'ukuri. Ibikoresho byawe wari ubifite wabitunganyije, ako kanya ukahita ushyira muri blender, nta kandi kazi karimo. Icyo gihe uba urimo gukora mayonnaise yawe. Uko mayonnaise yawe itinda muri blender, wongeramo ibisabwa, ari byo amavuta, blender mayonnaise yawe niko nayo igenda ikomera. Aka kanya rero ngewe uburyo ki nakozemo mayonnaise yanjye, ntago nakoze ya mayonnaise ikomeye. Muri kuyibona ukuntu ivuyemo imeze, ni uko nguko njye nakoze mayonnaise. Ntiyoroshye kandi ntinakomeye cyane, ariko ushaka ko ikomera wongeramo amavuta. Nyamuneka wongeramo amavuta. Njye rero sinari nshaka ko ikomera cyane bitewe n'impamvu runaka, sinari nshaka ko ijyamo ibinure byinshi. Yego harimo indimu cyangwa se nda vinaigre, biranetraliza ibyo binure, ariko ntabwo rero njye nari mbishaka bitewe n'uko ariko nari nyishaka ko iba idakomeye cyane. So guys, ushaka ko ikomera, abantu benshi niko bayikunda, nanjye sometime njya mbikunda, ariko ushaka ko ikomera, udashaka ko imera nk'uko iyanjye imeze, ushyiramo amavuta, ukomeza wongeramo amavuta, ugasubiza muri blender igakora akazi kayo. Wabona uko blender yarangiza, wabona uko ivuyemo idakomeye, ugasubiza. Muri kuyibona rero nsutse mu gakombe kabugenewe ukuntu imeze. Ntabwo yoroshye cyane, ariko ku batayikunda imeze gutya nabwo nta kibazo. Uri buyibike muri firigo, hari ukuntu ikomeza kugenda ikomeramo gakeya. So guys, ndabashishikariza kuba mwayikora ku bantu bakunda mayonnaise. Simvuze ngo ni itegeko, hari abantu batarya ibiryo biri nk'umuceri ibiki batayifite. So aho kugira ngo ukomeze uyigure kandi wifitiye amagi n'amavuta n'indimu cyangwa se vinaigre n'umunyu na blender yawe, cyangwa se ukayikorera mu gasahane, gusa bitwara umwanya gukomeza ukoroga, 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 n'isaha yashira, ariko muri blender iragufasha mu by'ukuri. Guys, ndabasaba subscribe. Ni ukuri, abantu baje ari ubwa mbere hano kuri Sky Love Show cyangwa se aho bibera, mwankorera subscribe kugira ngo utuntu tw'ubwenge nzajya nshyiraho njye mbona abantu batureba kandi mutwige. Gusa njye wa mbere muri kano gakino, ariko nanjye mfite icyo nakwigisha, mfite icyo wanyigisha ubaye ufite channel yawe. So guys, muzane mumpe subscribe, muyikore ndabinginze, kugira ngo akantu kose kasohotse iwanjye ujye ukabona mu ba mbere kandi kazagufasha mu by'ukuri. So guys, ndabashimiye rero abayikoze, n'abatarayikora ni karibu kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Rero ni uko mayonnaise yacu ivuyemo. Njye rero ndahita nyibika muri firigo. Utari buyibike muri firigo nabyo nta kibazo, byaba bitewe n'uburyo ki ufatamo ibintu byawe. Itari butinde cyane, wakora nkeya ukaba utayishyira muri firigo utayifite, ariko uyifite guys, yishyiremo kuko wamaze kuyifungura. Ziriya tugura mu masoko baba bashyizemo ibindi bintu tutazi, bikaba ariyo mpamvu bisaba ko tuzishyira muri firigo iyo twamaze kuzikoramo, kuzikoresha. So guys, rero muri kano kanya ngiye yanjye ndaza kuyibika muri firigo. Amahoro y'Imana abane namwe mwe mudukurikira umunsi ku wundi. Imana yo mu ijuru ikomeze kuba duhera umugisha, dukomeza kubabona mu bintu bigiye bitandukanye, muratwiyereka cyane. Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Rero nakagaruka, murabeho, bye.